Tubahaye ikaze. Hano ni mu karere ka Rwamagana, mu murenge wa Gishari, akagari ka Ruhunda, umudugudu wa Nyagahinga. Nk'uko ubireba rero kuri videwo cyangwa se kuri kamera, dufite abana, umwe ari gucunda, undi ari kugosora. Uyu ni umuhango wa kera, uko ubukwe bwabaga. Turanyuramo muri makeya kuko videwo yaba ndende, kandi ntabwo dushaka kujya tubagezaho amavidewo maremare. Bereka uko umugeni yaje. Hanyuma umurenge wa Gishari n'abaturage bose twasangiye umuganura, twariye umutsima w'amasaka, turya uw'ingano, turya amateke, turya ibijumba, turya igitoki. Indyo yose ya kinyarwanda yariwe. Reba uko niko bazanaga umugeni. Mukurikire videwo kugeza itangiye kugeza irangiye. Tubahaye ikaze aho muri mu gihugu hose. Namwe mujye muri comment mutubwire aho umuganura mwawuririye. Banjye bamerekeza iwe, Rubanda rugera we, nimumube baragiye. Data yampaye agakenyero, yengeza amawe nigendere, basaza banjye bamagakoni, barumuna banjye bamerekeza iwe.